umupadiri umwe wo mu gihugu cy'u Burundi yatawe muri yombi ubwo yarari muri misa ari kubwira abarundi kwamaganira kure ikibatatanya cyangwa se ikibabibamo amacakubiri. Aho ngaho bahise bamusanga muri misa ahita atabwa muri yombi mu gihugu cy'u Burundi. Ibyo nibyo tugiye kugarukaho, ndagira ngo unyemerere hanyuma nkugezeho iyi nkuru mu buryo burambuye. Kizo impaya. Yego, reka mbasuhuze mbifurize kugira ibihe byiza mwese mukomeza gukurikira ibiganiro kuri Kizo Impaya. Mbaha ikaze mwe mwamaze gukanda kuri subscribe. Ubwo nawe niba utarayikandaho rero ukaba uri kureba iki kiganiro, urareba munsi y'ino video hanyuma ukande aho handitse ijambo subscribe kugira ngo tujye tubasha kubana no mu bindi biganiro bigiye bitandukanye. Jye mugiye kubana muri iki kiganiro ni Kizo nkuko maze kubimenyera. Iyi ni Kizo Impaya. Munyemerere rero n'ubundi twongere dufate undi mwanya wo kureba ibyazengurutse ku mbuga nkoranyambaga kugira ngo dukomeze tugenda tubiganiraho byinshi bigiye bitandukanye. Narababwiye ngo hano kuri Kizo Impaya niho honyine uzajya ukura amakuru y'ingenzi kandi akenewe mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ariko kandi tukagaruka kuri za nkuru ziba zagiye zizenguruka ku mbuga nkoranyambaga hano mu Rwanda, hanze y'u Rwanda, by'umwihariko muri Afrika cyangwa se ku isi hose. Munyemere rero uyu mwanya noneho tujye mu gihugu cy'abaturanyi, igihugu cy'Abarundi, hanyuma nkuzanire inkuru y'umupadiri umwe waje kuza kuba yafatirwa muri misa ubwo yararimo aravuga misa cyangwa se arimo arasenga, hanyuma aza gutabwa muri yombi. Iyo niyo nkuru tugiye kugarukaho uyu mwanya nonaha. Nta kindi biri bugusabe uretse kwicara ugatuza hanyuma ukantega amatwi ukanteza umwanya wawe nkagusobanurira kuri buri kimwe kirebana n'uyu mupadiri waje kuza kuba yatabwa muri yombi ubwo yarari muri misa. Ni mu gihugu cy'u Burundi rero ahitwa Kitaza, ubwo ni mu Burundi, aho ku itariki 15 z'ukwezi kwa gatandatu 2025, ubwo ni ku munsi wo ku cyumweru, inkuru itunguranye yaturutse mu Kitaza, ubwo ni mu gace kara mu Burundi, mu Gitaza, komine ya Muhuta, intara ya Rumonge. Ubwo ni mu miyoborere mishya. Muhuta izajya ibarizwa mu ntara ya Bujumbura. Umusaseradoti wa Kiliziya Gatolika Padiri Butoyi Paul yahagaritswe n'inzego z'umutekano nyuma y'uko asoje misa kuri iki cyumweru. Padiri Butoyi Paul yafatiwe ku rusengero aho yari amaze gusomera abemera igitambo cya misa, ahavugiye amagambo yahamagariraga abarundi bose gukomeza ubumwe ndetse no kwirinda ibibatatanya cyangwa se ibituma bagenda bacikamo ibice. Murumva ikintu no mupadiri yazize, ati yazize amagambo yakoresheje ubwo yahamagariraga abarundi bose gukomeza ubumwe ndetse no kwirinda ibibatatanya, aho yagize ati ibicanishwamo cyangwa se ibitatanya abarundi byose iyo byazanana hose cyangwa se icyo byazanana byose nicyo byaba byikingikije. Ubwo ndagerageza kubishyira mu Kinyarwanda. Biba bimuka nk'umwanda, biba binuka nk'umwanda. Abana b'Imana bakwiriye kwama babyamarira kure cyangwa se bakwiye kujya babyamaganira kure. Ati ibitatanya abarundi byose niyo icyo byaba bizananye cyose, ati biba binuka nk'umwanda. Rero abana b'Imana bakwiriye kwama cyangwa se bakwiriye kugomya kubirwanyiriza kure. Ayo ni amagambo rero uyu mupadiri ubwo yagarukagaho muri misa arimo aratanga, ari nayo yaje kuza gutuma atabwa muri yombi. Akaba yazize rero guhamagarira abarundi guhangana cyangwa se kwamaganira kure ikibatatanya, ikibacamo amacakubiri. Aya magambo yayavuze mu buryo bwo gutabariza igihugu nyuma y'amatora yabaye muri uku kwezi kwa Kamena, ubwo ni mu kwezi kwa gatandatu 2025, aho yagaragaje ko hari ibitaragenze neza. Padiri Butoyi Paul rero ntiyigeze atunga agatoki uwo ari we wese, ariko ubutumwa bwe bwahuye n'ubutumwa bw'Imana bw'inama y'abapeskopi Gatolika mu Burundi bwasohowe mu cyumweru gishize. Abepiskopi amatora yari akwiye kurangwa n'ubwisanzure ndetse n'ubutabera. Mu itangazo
bashyize hanze tariki ya 12 Kamena 2025, abepiskopi gatolika mu Burundi bagaragaje impungenge ku bijyanye n'amatora, aho bageze bati twabonye ibimenyetso by'itotezwa ry'abakandida batavuga rumwe n'ubutegetsi, iterabwoba ryakoreshejwe mu duce tumwe na tumwe, hamwe n'irondabwoko ryagaragaye ku rwego rwo hasi n'urwo hagati mu buyobozi. Abayobozi cyangwa se abo bepiskopi banenze ibikorwa by'imbonerakure, bavuga ko bagaragaje ibikorwa bikabije byo guhohotera abataravugaga rumwe n'ishyaka riri ku butegetsi CNDD-FDD. Banakangurira leta gushyiraho uburyo bwo gukosora ibitagenda neza kugira ngo abarundi bose bumve ko barinzwe kandi batekanye mu matora. Perezida Ndayishimiye avuga ko amatora yagenze neza. Mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru Igitega kuwa 14 Kamena, Perezida Evariste Ndayishimiye yavuze ko amatora yagenze neza kandi ko abaturage bayitabiriye ku bwinshi, aho yageze ati abarundi berekanye ko bashyigikiye iterambere rirambye ndetse n'amahoro. Abari bafite impungenge si benshi, amahoro arakomeje, igihugu kiri mu nzira nziza yo kwiyubaka. Yakomeje avuga ko abashaka gusebya amatora ari abantu badashaka kuva mu bihe by'amacakubiri, kandi ko inzego z'umutekano zizewe mu kurinda umutekano w'abaturage. Ubutumwa bwa Padiri Butoyi bwaciye ibintu ku mbuga nkoranyambaga, akaba ari nayo mpamvu turi kubigarukaho uyu mwanya wa nonaha cyangwa se muri iki kiganiro. Nyuma y'imisa, amagambo ya Padiri Butoyi Paul yakwirakwijwe n'abayobotse imbonerakure binyuze muri WhatsApp. Bumwe mu butumwa bwagiye busohoka bwari bwahinduwe bumwerekana nk'uvuga amagambo y'urwango. Nibwo yaje gufatwa n'inzego z'umutekano, ubu bivugwa ko yajyanywe i Bujumbura aho ari gukorerwa iperereza. Umwe mu bagize korali yo kuri paruwase yavuze ati Padiri yavuze amagambo asanzwe adashinja umuntu, ahubwo yasabaga ubumwe. Biratangaje kubona atabwa muri yombi ku gitekerezo nk'icyo. Ibibazo by'iterabwoba n'ihonyorwa ry'ubwisanzure mu myemerere. Iyi nkuru yongeye kuzamura impaka ku bijyanye n'ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo n'uruhare rw'amadini mu mibereho ya politiki mu Burundi. Amwe mu mashyirahamwe aharanira uburenganzira bwa muntu akorera mu karere yagaragaje impungenge ku iyicwa ry'ubwisanzure mu gihugu. Kugeza ubu Kiliziya Gatolika mu Burundi ntiragira icyo itangaza ku ifatwa rya Padiri Butoyi Paul, ariko bamwe mu bapadiri bo mu majyaruguru y'igihugu batangaje ko nta mutima n'umwe wishimye kubona ijwi ry'ubutumwa buhuza abarundi rihagarikwa. Ngaye nguko rero ibya Padiri Butoyi Paul, ibyo gutabwa muri yombi kubera ko ngo yagerageje kuba yabwira abarundi kuba bagira gute, kuba bashyira hamwe bakamaganira kure ikibatatanya. Reka mbashimire cyane rero mwe mwari munteze amatwi, reka twongere duhure n'ubundi no mu zindi nkuru zikurikira. Ariko niba utarakanze subscribe nyabuna, igihe niki urakanda munsi y'ino video handitse ijambo subscribe, hanyuma tujye tubasha kubana no mu zindi nkuru zigiye zitandukanye. Nge mwumvaga n'ubundi ni Kizo nk'ibisanzwe, iyi ni Kizo Empire. Reka dusubire ku yindi nkuru ikurikira iyi ngiyi. Murakoze cyane.